Bakunzi ba Radio Maria Rwanda mu kiganiro cy'ubuhinzi n'ubworozi. Uyu munsi turi muri diocese ya Nyundo ni mu murenge wa Kanama aho tugiye kuganira n'abahinzi baho bakora ubuhinzi bw'ibirayi. Nkuko mubizi, ibirayi ni kimwe mu biribwa bifatiye runini abanyarwanda kandi bikenerwa ahantu hose no mafunguro yacu ya buri munsi. Aka gace turimo hano rero muri diocese ya Nyundo ni agace kazwiho kuba kahingwamo ibirayi cyane, mbese rwose nicyo kigega kinini cy'igihugu ku musaruro w'ibirayi. Muri iki kiganiro rero twasuye abahinzi baho kugira ngo batuganirire uburyo ubuhinzi bwabo bukorwa, icyo bubamariye, nabo kandi n'akamaro bafitiye abanyarwanda muri rusange. Tubahaye ikaze muri iki kiganiro, mujye kugezwaho nanjye Ernest Karinganire. Nitwa Bw'Ingurube Jean Damascene, kaba ngomoka mu murenge wa Kanama, akagari ka Kamoza, umudugudu wa Bambiro. Akazi dukora ni ak'ubuhinzi bw'ibirayi kuri koperative Kozamukika. Kozamukika bisobanura zamuka muhinzi w'ikirayi ka Muhoza. Ubu tukaba turi abantu biteje imbere, cyane cyane tukaba turi abahinzi n'aborozi. Umusaruro tubona tukaba duteza imbere kandi tukagaburira no ku masoko, aho ubu twiyubakiye n'inzu ya koperative iri gukabakaba muri miliyoni hafi 30, bityo umusaruro dusarura ukabwo dutunga kandi tugashira no ku isoko tukagurisha ibirayi bikaje n'ahandi. Zamuka muhinzi w'ikirayi ka Muhoza, iyi koperative yanyu imaze igihe kingana iki mwishinze? Iyi koperative yacu imaze ng'imyaka iri kugera muri 5, ariko aho tugereye buno tumaze kugira amafaranga menshi, aho buno turuka baka muri miliyoni nga 40 ziba kuri konte. Aho buno twenda kuzubaka n'inzu, hari umushinga gwitwa Passpe gwenda kuzadutera ingunga. Icyo rwadutegetse ni kuzashaka kibanza asigagwe umushinga nawo kaza ukatwubakiramo ahandi yindi nzu yo gukora mu bwo buhinzi bw'ibirayi, cyane yo gutuburamo imbuto no gucururizamo ifumbire ku byerekanye n'ubuhinzi. Hanyuma muratubwira yuko imaze imyaka 5 muyishinze cyangwa se muyitangiye. Tujyuriremo mu mateka, ese yatangiwe n'abantu bangahe, ubu ngo bigeze ku banyamuryango bangahe, utunyuriremo muri make mbese uko yagiye ikura kuva yashingwa. Tugitangira twatangiye turi abantu 8, aho twari turi komite y'abantu 5 na 3 bangenzuzi, umunyamuryango ari umwe. Ariko aho buno bigeze tumaze gukabaka mu banyamuryango 230. Ibyo byose rero ni uko ari byiza bagiye babona kandi bari kubona n'uburyo turi kwiteza imbere, cyane cyane mu buhinzi bw'ibirayi. Urumva ko mwatangiye muri abantu 8, harimo umunyamuryango umwe, abandi ari abayobozi. Birumvikana ko koperative yanyu yagiye ikura mu birebana n'abanyamuryango. Ese mu birebana n'ibikorwa bw'umwatangiye mukorera ubuhinzi ahantu hangana iki, mu bukora gute, ubwo bigeze hehe? Tutangira ubuhinzi habagaho igihe kugurisha ibirayi, buri wese habaga iminzani, cyane cyane abacuruzi b'amagare bakaza kuduhenda bakigurira, ugasanga nibo biteje imbere, aho buri wese aje kugurisha ku giciro cyo yiboneye. Ugasanga abo bacuruzi b'ibirayi aribo baranguzi batwaragiye mu magare bajana mu mugi wa Gisenyi, ugasanga nibo bateye imbere. Usanga twebwe abahinzi naho turi kugera mu kwishyira hamwe no kwacu, byatumije natwe buno tuvaho tugera tukagana naho tugera, kuko ako kajagari k'iminzani yo kwa magare yaracitse, aho buno ibirayi bisigaye bigurirwa ku kusanyirizo. Ubuhinzi bwanyu se n'ubutaka mwahurije hamwe muhingaho, cyangwa buri muhinzi ahinga mu isambu ye cyangwa se mu murima we mukazahuza umusaruro, mubigenza mute? Buri wese ahinga ku musambu ye, asigaye ku gihe cyo gusarura tufata agace buri gace kagomba tugapangira umunsi kagomba gukuraho, ariko buri wese abahinga musambu ye. Hanyuma rero ubwo ikoperative murayitangije, urumva mwatangiye mugurisha ku banyamagare, abatunzi cyangwa se abandi babita abamamyi, ubu mugezi noneho muri koperative. Mwatubwiye ko mufite nka miliyoni 40 kuri konti. Mutangira bwo mwatangiriye ku mafaranga angana iki? Twatangiriye ku mafaranga make cyane, aho buri munyamuryango twamusabye umugabane w'ibihumbi 3
ariko bigeze mu gwego rw'amakoperative babona ko umugabane udashimishije waho buno buri munyamujyango yemera gutanga umugabane w'ibihumbi 10 ubu umunyamujyango ari wese wakinjye muri koperative asabwa umugabane w'ibihumbi 10 urebye se kugeza uyu munsi watangiye utanga ibihumbi 3 ubu kugeza uyu munsi umunyamuryango yabafite nk'ubwizigame bungana iki ujanishije ku mafaranga dufite uyu munyamuryango ubu nashobora kuba kurenza ibihumbi 200 bigira imana rero urakoze cyane kutubwira uko mwatangije koperative yanyu y'ubuhinzi bw'ibirayi hanyuma rero turagira ngo utugaragarize ishusho mu birebana n'ubukungu ku banyamuryango b'iyi koperative cyane cyane uhereye aho mwahereye icyo gihe mwatangaga umusanzu cyangwa se umugabane w'amafaranga 300 uwo mukaba mugeze ku 10,000 uwo munyamuryango wihereyeho watanze 300 mu gushinga koperative kuva mu mwaka wa mbere kugeza uyu munsi ageze hehe wowe ku giti cyawe ubwo buhinzi bwakumariye iki bo buhinzi rwose bufite kinini bwamariye aho ubu narahinze ubungura handu cyare cyane mu gice cyerekira amahoko aho numvitemo ikibanza cyagura nka miliyoni 5 ubu mvite n'isambu yagera kuri hegitari 2 cyare cyane yumbingamo kandi nganororeramo ubuhinzi bwanje ni gucyo bumeze no muri rusange n'abandi bose aho byatangiriye bahinga uno rwose usiga bona umuhinzi w'ibirayi ukavuga ati koko ni umuhinzi kubera ko araho yagiye ava ari naho yageze ariko cyare cyane byo tuyifashemo na perezida wacu witwa Kabeja kuko ni wabaye wa mbere kuko yakunze gukora ingendo ahenji ariko abona ubuhinzi bw'ibirayi muri Kanama byarazambaguritse arangiza aja kutwubaka aduhuriza hamwe ubu tukaba twese tugeze ku kiro cyiza gishimishije mugira ingendo shuri cyangwa se ahandi mukuru bumenyi bwa kongererwa mufite mu birebana n'ubuhinzi turabufite aho baduhuriza hamwe koperative ikaje gusura iyindi aho mu karere ka Rubavu dufite amakusanyirizo agiye gatandukanye mu mirenge itandukanye cyane cyane y'abahinzi b'ibirayi aho tujya dukora y'urugendo imwe na rimwe noneho rero reka tuze mu birebana n'ubuhinzi utangiye guhinga gutegura umurima kugura imbuto amafumbire kugeza ubunye umusaruro ese imbaraga umuhinzi aba yashyizemo kuva yategura umurima nyine kugera abonye kiraya akakijyana ku isoko n'icyo abonamo harimo inyungu ntago umuhinzi ahomberamo kuko akenshi usanga ari abahinzi bavuga yuko imbaraga bashora mu buhinzi zirenze umusaruro bakura mu byo bababonye noneho imyaka yabo yeze murakoze mbere wabonaga nta kibazo umuntu afite aho buno ikibazo kiri ni uburyo imbuto zihenze ku isoko aho amafumbire naho bayazamuye izo kuri isahani zo kuratera imbogamizi ku muhinzi w'ibirayi kubera ibyo biciro byagiye bizamuka cyane cyane ku mbuto cyane cyane ku fumbire tukaba ari icyo twari tukwiye kunasaba dusaba leta ku buryo tugabanyiriza ku biciro by'ifumbire cyane cyane ikatwohereza n'abantu bo kudutuburira imbuto z'ibirayi mwatugereranyiriza ibiciro uko byari bihagaze icyo gihe wenda mu myaka 3 ishize nuko ubihagaze mu myaka 3 ishize ikiro caguraga ija 20 kibirayi aho imbuto wayiguraga kuri 70 cyangwa kuri 50 ariko ubu kugeza ku isaha ikiro cy'imbuto buno ni amafaranga 700 na 800 aho kuri kuja ku soko ugasanga ari amafaranga 400 na 50 ugasanga ari ibiciro byage byongera ariko ukabona aho muhinzi we yasaruye ubuho rwose umuhinzi akumenya ngo rusaba gusubira inyuma muri uyu mwaka kubera ko habayeho imihindagurikire y'ikirere ubutaka bukaza kurumba aho buno duteganya ko ikirayi uzasanga ari ikibazo mu gihugu cyangwa mu murenge wacu wa Kanama tukaba twasaba rero abaterangunga cyangwa abo kudufasha kugira ngo barebe ko uburyo baduturira imbuto n'uburyo leta nayo yatugabanyiriza ku fumbire kurira n'ifumbire kiro cyari 300 mbere ariko buno gihagarariye ku mafaranga 800 urumva ko nabyo ni ibiciro byagiye bizamuka hanyuma se ubu ngubu urebye nyine nicyo nari nabajije mbere urebye igishoro ushora mu buhinzi ubu ngubu n'umusaruro ukuramo amafaranga mukuramo mwajyanye ku isoko mubona inyungu irimo ihagije umuhinzi yakomeza akaba mu mwubwo buryo kandi agatera imbere uko nabisobanuye ni twari turi kwiteza imbere
ariko kuri isaha naho ibiciro bihagarariye urugusanga umuhinzi ari gusubira inyuma bivuga ngo rero nuko haba ubufasha leta yadufasha cyane cyane ku biciro by'imbuto aho ubu waguze ku kilo 800 uwo waje kugurisha ukagurisha kuri 400 aho handu rwose niho imbogamizi umuhinzi afite ugasanga ndakwiteza imbere Ikiganiro rero cy'ubuhinzi n'ubworozi mugikurikira kuri Radio Maria Rwanda buri wa mbere kuva saa 5 n'iminota 15 kandi mushobora kugitangamo ibitekerezo mubicishije mu buryo bwa SMS cyangwa se WhatsApp mukabaza n'ibibazo bikazasubizwa mu kiganiro kizakurikiraho Ubuhinzi bw'ibirayi rero nk'uko nabibabwiye ni ubuhinzi bufatiye runini abaturage bo muri kano gace turimo aho usanga abenshi mu bahinzi ibirayi ari kimwe mu bintu bibandaho mu guhinga gusa nk'uko murimo kubyumva bafite impungenge z'uko imbuto hamwe n'ifumbire bigenda bizamura cyane ibiciro hanyuma rero reka tuganire ku birebana noneho n'imicungire y'amakoperative twagiye twumva kenshi ku maradiyo no mu binyamakuru bindi bavuga ibibazo mu makoperative y'ubuhinzi bw'ibirayi muri kano karere ese ubu ngubu bimeze gute muri ishimye noneho amakoperative acunzwe neza uburyo umusaruro wanyu ugurwa ibyo muvanamo ntago inyungu zikiri kuri bamwe babirangura babijyana mwebwe abahinzi babihinga mu murima mugasigara nta nyungu mubonyemo nkuko byigeze kujya bivugwa ubu rwose turashimira na leta kuba yarabidufashemo kubishamo ingufu aho yasanye naho kwirukana abantu babamamyi asanga bamama abahinzi ubu rwose amakoperative acunzwe neza aho na leta ubwayo imanuka ikaja kureba umutungo aho wabugeze ku banyamujyango aho twasabye banatwemera gucuruza ifumbire aho buno natwe nka koperative tuja kurangura ifumbire tukarigeza ku banyamujyango kandi biba ari bugufi aho twarifatiraga mbere kugeza cyane cyane ahakorerwa ubuhinzi bw'ibirayi agafuka ku kikoreza asanga ari 2000 ariko buno hukari umuhinzi aragenda akakishikirira kubera ko ifumbire yegereye abanyamujyango iyo mubyiguriye gutyo mwiza ni ifumbire akaba ari mwe abanyamujyango banyu ya gahunda ya nkunganire ya leta bikirimo ibikirimo kuko igiciro kiganywa na leta nda bindi bice twiyongereraho uko mu guhugu byubakitse bavuga ko ifumbire zagura igiciro kiniki nda kindi cyongeraho ni ku giciro cha leta iba yaragenye noneho rero wenda reka tuve mu birebana n'umusaruro uko mugurisha uko mubona amafumbire akenshi abahinzi nkamwe mu makoperative tujya tubyumva cyane cyane mu bahinzi bibigori abahinzi b'umuceri aho bavuga yuko umusaruro wose basaruye basa n'abategekwa kujyana ku isoko nta kintu basigaje kandi nabo bafite imiryango ese mwebwe hano abahinzi ibirayi bigenda bite umusaruro wanyu no mu bindi bigenda bite mubonaho namwe ibyo kujyana mu ngo zanyu mu kwihaza mu biribwa twebwe rwose nda kibazo ndambogamize dufite aho ibyo usaruye kubijana iwawe n'uburenganzira bwawe ndateko rihari kubijana ku isoko nabwo n'ubushake ndategeko umunyamujyango afite yo kuvuga ko nda musaruro agomba kujana iwe ahubwo ujana ku isoko uguru kubona gusagutse iwawe ukabona ukaja kugaburira abandi banyarwanda muri rusange bavuga ko namwe kandi abahinzi abantu mu makoperative mwifite gutyo mugeze ku gishoro nk'icyo cya miliyoni 100 mwunama ku bahinzi banyakabyizi baza kubakora mu mirima yanyu ya buri munsi ubu umubyizi w'umuhinzi uyu munsi umeze ute umubyizi w'umuhinzi ubu ahagarariye ku 2000 ni byahembwa ku munsi umunsi no kuvuga iki kuva saa 2 kugeza saa 9 ahembwa 2000 Ni iki cyatumye ibiciro cy'ibirayi abantu barimo kuvuga ko cyazamutse ko bahenzwe ibirayi byaguraga 120 nkuko watangiye ubivuga ubu biragera kuri 700 byagenze bite ko hano muri ikigega kandi urebye ubutaka bwanyu bukitanga uwo musaruro Ibyatewe n'imihindagurike y'ikirere aho kuri isaha twahinze ibirayi usanga byarajemo ingwara ukabona birameza ari byiza ukabitera umutari byiza ariko wasubira ubwa kabiri ugasanga byumye byahinduye indi sura bivuga ngo twahe tukwiye gusaba abazi by'ubushakashatsi
bakazaza bakareba ingwara yabiri kuza mu ngwara mu birayi kuko usanga cyo arizo mbagamizi zabayeho aho kuri isaha uri gusanga abantu bahinze ibirayi ari bo baki kubera ko cagiciro cazamutse cyane mu iki gihembwe niho twari twabona ikiro cagura amafaranga 178 ku mbuto y'ibirayi. Aha, ukomoje rero ku ndwara y'ibirayi ubwo birumvikana no kubindi bihingwa bibaho ku indwara zijya zigira gutya zikaza zikabyangiza mukorana mute n'abagronome bizi by'ubuhinzi bakabafasha kuko koperative yanyu igeze ku mugabane ungana gutyo isarura umusaruro ungana gutyo irimo abantu 200 yagombye kuba ufite umuhanga mu by'ubuhinzi ubareberera ku buhinzi bwanyu mukorana mute n'abagronome bo agronome cyane agronome murenga arahari ibyo abidufashamo aho na cooperative nayo ifite umugronome wayo wihemba abo bose rero nabantu badufasha mu byuhinzi w'ibirayi ariko bavuga ko ibyo by'ubushobozi nabwo nabo babifata bakabijanira bakatanga ibibazo kuba bakuriye ubu tukaba turaho dutegereje ibisubizo bazaduhereza ku kintu kireba na nigabanyuka ry'umusaruro biturutse ku mihindagurikire y'ibihe abahinzi bamaze gutera imbere nkamwe bagirwa inama yo kudashingira gusa ku kirere ahubwo nabo bagakoresha ikoranabuhanga rigezweho kujyana amazi mu mirima guhinga mu mazu n'ibindi bintu bishobora gufasha ko umusaruro ubonekera igihe utangijwe n'imihindagurikire y'ikirere mwebwe mugeze hehe muri urwo rugendo niho navuze ko turi kubaka badutegetse kugura ikibanza cyurango zatwubakira iminzi yo guturamo imbuto icyo gikogwa nicyo kizadufasha kugira ngo tubone za mbuto hafi kandi tubone ko biri gukoregwa imbere yacu turi kubyirebera n'amaso aho tutwaje kuzigurira kugana ma cooperative aha ibirebana no kuvomerera aho turi mu kareke keza katapfa kubura imvura ikibazo niyo ngwara gusa yaje mu butaka naho kuvomera ino wacu ndo tuvomera kuko turi mu kirere gakunda kugira imvura hanyuma rero uwahoze utubwira kubirebana no naho mwaturutse ku misanzu mukaba mufite aho mugeze n'umugabane rusange bumufite muri cooperative yanyu abanyamuryango banyu urebye imibereho y'ubuzima kurihira abana amashuri kwivuza ibyo bibazo ubona nta bikirimo ntago ari babandi babakeneye kwishyurwa mitiweri naga ari babandi bananiye kwishyura abana ishuri cooperative yanyu hari cyazamuye ku bukungu bwabo muri rusange hari cyazamuyeho aho buri mezi atatu cyane cyane badutangira ejo heza dutangira abanyamuryango yacu ejo heza kwizigamira mu gihe kirambye ku byerekanye n'amashuri yari wagize ikibazo araza akakivuga bakamwakira bakumva ko bagomba kumufasha ndaguheza inyuma abana kutiga kumbamu zo kubabona ubushobozi bwa runaka aho mu gihe cyashize cya corona aho cooperative yagiye ifasha abantu bari barigumye muri muguma mu rugo aho twigeze kubohereza amatoni menzarane k'ibirayi aho mu gakaci urumva cooperative yacu rwose iratwegera kandi itubafi nk'abanyamuryango kumwero umushobora kugemura toni zingana iki ku isoko kumwero iyo byagenze neza ndabwo toni 20 toni 30 tazibura hanyuma rero uri umwe mu bayobozi ba cooperative yanyu ni iki wabwira abanyamuryango ugeranyije n'ubuhinzi mukora n'intego mufite muri cooperative yanyu ubutumwa wabaha mukurikisha icyo mubifuzaho icyo twabaha n'icyifuzo twabifuzaho ni ugukomeza ubuhinzi bw'ibirayi bakagomeza akabubamo kandi bakarushaho kugira umwete wo kubikorera nubwo haza ibihe bibi byabarosera bagomba gukomera kandi bakegera cooperative ikabagira inama nayo aho biri ngombwa ikabafasha Ni
nyuma yo kumva ingorane abo bahinzi bahura nazo nuko ubuhinzi buteye muri kano gace. Mu gice cya kabiri cy'iki kiganiro twegereye umugoronome ukorera muri ako gace, maze tuganira ku birebana n'ubuhinzi ndetse n'ubworozi buhakorerwa. Murenge wa Busasamana ni muri diyosezi ya Nyundo. Turi kumwe n'umukozi ushinzwe iby'ubuhinzi, ni umugoronome, aratwibwira hanyuma kandi anadusobanurire uko ubuhinzi bwifashe muri iki gihe, cyane cyane muri ino sezo cyangwa se igihembwe cy'ihinga twatangiye muri Nzeri uyu mwaka. Nitwa Nirwo Rukundo Sandrine, kaba ndi umugoronome muri diyosezi ya Nyundo, ariko nkaba nkorera Busasamana mu mushinga bita Beef cyangwa Busasamana Integrated Farm. Ni umushinga w'ubuhinzi n'ubworozi, tukaba dutubura imbuto z'ibirayi, tukaba tworoye n'ingurube. Igihembwe cy'ihinga cyo muri uyu mwaka, iyi sezo turimo, twagize amahirwe, habaho igihe twita amakamirane, izuba rikeya ndetse n'imvura nkeya, ntabwo higeze habaho imvura nyinshi cyangwa se izuba ryinshi. Ibyo bimwe biradufasha cyane, gusa ikibazo cyagiye kiboneka ku bahinzi ni ikigendanye n'imbuto. Imbuto yabaye ikibazo, haciyemo igihe rwose imbuto y'ibirayi ibaye ikibazo, kandi murabona iyi kirima niyo guhingwamo ibirayi cyane kurusha iyindi myaka, nicyo kibazo gihari cyonyine. Ariko usibye ko nk'uwo mushinga nkorera waje gukemura icyo kibazo cy'imbuto, kubera ko dutubura imbuto guhera muri greenhouse tukiri duto kugeza ku murima w'umuhinzi, ariko ntabwo bikuyeho ko n'ubundi icyo kibazo cyabonetse muri iyi sezo. Bivuze yuko icyo kibazo cy'imbuto haba hari abahinzi cyabujije guhinga? Yes, hari abahinzi cyabujije guhinga cyane kubera ko imbuto zarahenze cyane mu buryo bukomeye. Nk'imbuto yaguraga amafaranga 300, 250, uyu munsi iri kugura 800. Hanyuma mwebwe nk'ikigo gitubura, noneho abahinzi nabo barabivuga ko imbuto zihenze cyane, ese mwebwe mwazitubuye hari icyo mubagabanyirizaho kugira ngo by'iburyo iciro kijye hasi na bafite ubushobozi buke babashe kugura imbuto? Ubundi mu mushinga wacu ikibazo waje gukemura ni icyo ngicyo, kuko twawutangiye muri uyu mwaka. Ikibazo waje gukemura ni iki kibazo cy'imbuto, kuko cyari kimaze kugaragara cyane. Urumva kuko twe duhera hasi muri greenhouse, muri shene y'imbuto, ubundi zihera muri laboratoire zikajya muri greenhouse. Niba duhereye muri greenhouse rero kuzamuka, ni ukuvuga ngo ubwo abahinzi batwegereye byibura no kugira ngo dukemure ikibazo bari bafite, n'igiciro kiragabanuka kuba bazibona hafi. Bitandukanye n'uko umuntu yavi nta akajya gushaka imbuto mu Kinigi, aho kugira ngo zishakire hafi. Urumva ko n'igiciro na transport biborohera. Hanyuma reka turebe ku myitwarire y'abahinzi. Usanga akenshi uretse abahinzi bibumbiye mu makoperative manini aribo baba bafite imyitwarire cyangwa se ubumenyi bw'uko iyo bahuye n'ikibazo bajya gushaka abahanga mu by'ubuhinzi kugira ngo babafashe. Kandi mu iki gihe bitewe n'imihindagurikire y'igihe, izuba, imvura, hari igihe bizana n'indwara zitandukanye, imyitwarire y'abahinzi ku birebana no kubana n'imyaka yabo cyane cyane mu by'ubuvuzi no kwiyitaho bajya babayoboka mubibona gute? Icyo ni ikibazo gikomeye, murakoze kukimbaza. Abahinzi baracyafite imyumvire ariko nibake muri bo, ntabwo ndari benshi cyane, ariko urumva kiracyari icyo kibazo cyo kumva ko uko yahingaga kera ariko akwiye guhinga, akavuga ati njyewe ndabizi, nzi uburyo bahinga, nzi uburyo ibirayi byera. Aho kugira ngo agire ikibazo aze kugukonsulta nk'umutekinisiye, ahubwo akabyigumanira akavuga ngo tuvuge nk'urugero, hari nk'imiti dutera akayitera kuri ku rugero runini, agashora byinshi mu murima, mu by'ukuri yari gushora bike akazunguka byinshi, ahubwo bagaspendinga byinshi agashora byinshi, bikazasanga umusaruro wubaye muke. Kubera iki? Kubera ko yawushoyemo byinshi. Urumva ikibazo gifite abahinzi benshi kuba batakunda gukonsulta abahanga mu bigendanye n'ubuhinzi. Hari abahinzi bafite imyitwarire yo gushaka abazi iby'ubuhinzi bakabafasha, ariko hakaba noneho no kuba iyo miti, ibyo bikoresho bari bukenere biba bihari. Inaha ku birebana na availability y'imiti bimeze bite? Icyo cyo cyarakemutse, naha ntago dukunda kubura ikintu kigendanye n'imiti cyangwa se amafumbire, kuko mu bintu leta yashyizemo imbaraga cyane ni ibintu bigendanye n'inyongera musaruro kugira ngo byegere abahinzi, kuko hari na gahunda mu mirenge yitwa smart nkunganire, aho umuhinzi yandikisha mbere yuko igihembwe cy'ihinga gitangira, bakazamwunganira bakamuha ku giciro gito ifumbire, inyongera musaruro zikagabanura igiciro. Aho bazigurira harahari hafi? Haba abagrodira mu mirenge yagiye, hari abagorodira bagiye begereye abahinzi ku buryo buri muhinzi wese aho yagera hose yabona inyongera musaruro. Hanyuma ku birebana rero na ya gahunda ya leta yo guhuza ubutaka no guhinga igihingwa kimwe, iyo urebye kuri iyi misozi ya hano turi, ubona muri ino mirenge yose amasamba arimo insina, arimo ibishyimbo, arimo ibirayi, iyo gahunda yo guhuza ubutaka no guhingira hamwe yo igeze hehe? Urebye inaha ntago iyo gahunda yari yashyirwa mu bikorwa cyane, kubera bimwe na
akubwiye by'umuhinzi avuga ati nje n'ibirayi ari byo binkije nibyo ngomba guhinga, niba ufite insina aravuga ati ibitoki nibyo binkije nibyo ngomba guhinga. Mbese imyumvire y'umuturage kugira ngo yumve ko niba iyo klima abatekinisi bavuze kibere insina ngo bose bari bazo bahinga biragoye, biracyagoranye ntago hano byari yashyirwa mu bikorwa. Usibye ahantu hamwe wenda ugenda ugasanga uwo musozi leta yavuze ko igomba guhingwamo icyayi hagahingwamo icyayi, nicyo kintu numva cyonyine gishobora kuba cyarashyirwe mu bikorwa. Naho mubona nta ngaruka bifite ku birebana n'umusaruro wagombye kuba uhari? Birumvikana kuko hari ukomeza kwizirika ku gihingwa runaka akavuga ati nge ngomba guhinga ibishyimbo kandi ubwo butaka bwakabaye bweramo bigori wenda akakomeza kukizirikaho mu by'ukuri ariko atakabaye aricyo yagahinze, kandi umutekinisi yavuga ko ubwo butaka bubereye ibigori ariko agahinga ibishyimbo. Birumvikana ubwo mpise ngaruka kuri mwebwe abatekinisiye, birashoboka koko umuhinzi kubera akamenyera afite yavuga ati ahangaha ngewe harimo insina itanera n'igitoki cy'ibiro bibiri ariko mwebwe mubona ya hahinga wenda ikindi gihingwa kandi kigatanga umusaruro, ese mwe nta bundi ubushobozi mufite cyangwa ubuvugizi mwakora mu nzego za leta zikaba zategeka ba bahinzi ko aha hantu hava insina hakahingwa ibishyimbo cyangwa ikindi gihingwa biberanye bitewe n'uko mwe mubibona? Iyo niyo gahunda ya leta ubundi mu gukemura ikibazo cy'umusaruro muke ya leta ifite yo kugira ngo abahinzi bajye bahuza ubutaka bahinga igihingwa kihabereye. Twebwe iyo tumaze kuripotinga cyangwa se gutanga amakuru ko aho hantu habereye igihingwa runaka, leta niyishyira mu bikorwa cyane icyo kintu kugira ngo yumvishe umuturage ko aho hantu hakwiye guhingwa icyo kintu bashyiremo n'imbaraga zabo. Hanyuma muri cya kigo ukorera wanatubwiye yuko nakora ubworozi bw'ingurube, icyo kigo cyahisemo ubworozi bw'ingurube muri kano gace? Ubundi urebye mu Rwanda hari amatungo ari productive cyangwa se afite umusaruro cyane kurusha ayandi, harimo inkoko, harimo ingurube, cyane hari amatungo magufi leta iri guteza imbere n'ingurube zirimo bari gufasha abaturage kugira ngo bazorore. Natwe rero twaje muri icyo gitekerezo cya leta kugira ngo dufashe abaturage korora ingurube nziza zifite suruse yizewe. Niyo mpamvu twahisemo korora ingurube. Suruse yizewe ni ukuvuga iki? Suruse yizewe ubundi mu busanzwe hari abaturage borora ingurube ugasanga bazigaburira ibyatsi, ibijumba, ariko twe nk'ingurube tuba tworoye tuzorora biri professionnel ku buryo zirya ibiryo zagenewe zo kubibyibushya, niba ari zo kugurishwa zikaba zibyibushya kugira ngo zigurishwe, niba ari zo kororwa nazo zikarerwa mu buryo zizagira umusaruro mu byana zizabyara. Hanyuma mubona gute imyumvire y'aborozi ku bworozi bw'ingurube muri uwo mujyo mwifuza ko bikorwamo? Kuko nk'uko bivuze umuhinzi abavuga ati ndashaka n'itungo nibyo, ariko ndariha ibishishwa by'ibijumba byasigaye by'ibitoki byo mu gutyo ndayirekurije kurisha ibyatsi ku gasozi, kandi mwebwe mushaka kwifata bya bindi biba byatunganyijwe birimo intungamubiri ikeneye. Mubona imyumvire yabo igeze hehe kuri ubwo bworozi ugeranyije n'igihe mwe butangiriye? Muri aka karere ho harimo ikibazo gikomeye kuko ntago bakunda korora ingurube cyane, kubera ko baracyavuga ko ingurube ari inyamwanda, baracyayumva nk'itungo rifite umwanda rigomba kurya umwanda, ntago barumva ko ari itungo rishobora gukiza umuntu, itungo rishobora kuguvana aho uri ukagera aho ugeze. Ubu rero iki kibazo cy'abaturage bagifite mu myumvire nicyo tugira ngo turi gukemura, kuko n'umuturage twashyizeho ishuri, aho dukorera twashyizeho ishuri ryo kugira ngo umuturage niba yumvishe ngo kwa padiri, kuko bakunda kwita kwa padiri ngo boroye ingurube, nahagera akazireba nawe azabe interested, azumve afite amatsiko yo kugira ngo nawe azazorore yumve koko bikwiye ko agobe kugomba kuzora kuko abonye icyitegererezo cyiza. Niyo mpamvu twashyizeho iryo shuri kugira ngo iyo myumvire y'abaturage ibavemo, ahubwo bumve ko itungo rigufi ry'ingurube rishobora kugira umusaruro mwinshi birenze kuvuga ngo mpora norora inka cyangwa se ihene gutyo. Iryo shuri mufite barikurikira gute? Ese ni umuhinzi cyangwa n'umworozi ubishatse uza, cyangwa mufite ukuntu mukorana nabo mukabazana bakaza kuhigira, ryitabirwa gute binyuze mu zihinzira? Ubundi twatangiye umworozi ufite amatsiko cyangwa se ufite ubushake bwo korora ingurube ari we uza akaza kureba ati se hari abafite ingurube zimeze gute, ariko nyuma tuza gukorana n'inzego z'ibanze mu kupublisita cyangwa se
kwereka abaturage ubwiza bw'ingurube dufite ubundi barangiza bakagira ubushake bakaza kubireba ariko urumva muri makeya ufite ubushake wese kuza kureba uburyo ubworozi bw'ingurube bukorwa buri professionnel araza tukamwigisha akabireba nta giciro atanze oya nta giciro twaka ku kiganiro tumaze kugirana ne mugira inama abahinzi kubirebana n'uburyo twavuze bwo kugisha inama abagronome uhinga igihingwa ku butaka biberanye ndetse no guhuza ubutaka hanyuma muze no kugira inama aborozi bo muri kano gace kubirebana n'ubworozi bw'ingurube mukora ikintu cya mbere nabwira abahinzi ni ugukoresha inyongera musaruro uko bikwiye kuko mu bintu bituma umusaruro uba mukeya muri iki gihe ni uburyo abahinzi bakoresha inyongera musaruro haba igihe bakoresheje nyinshi ku rugero ruhanitse cyangwa se bagakoresha nkeya ku rugero rudakwiriye ikindi nabagiraho inama ni ugukonsulta abatekinisiye babishinzwe hari inzego mu mirenge harimo abagronome natwe tuba dukorera ibigo byigenga turaza tukababwira tukabagira inama tukareba aho umusaruro umuhinzi aho ageze aho imyaka yigeze tukaba twamugira inama ubwo rero be kwigumanira ibyo bashaka kugumana byo bya kera ahubwo bagira amatsiko yo kumenya ubuhinzi bugezweho ubuhinzi bugamije amafaranga atari uguhinga kugira ngo urye gusa ahubwo uhinga kugira ngo uhingire amasoko tubigendanye n'ubworozi rero ikintu nagiraho inama aborozi bumve ko ubworozi bw'ingurube atari ubworozi bwo kugira ngo wishimishe gusa cyangwa se ufite ingurube imwe mu rugo ahubwo n'ubworozi bufite aho bwakuvana bukagira aho bwakugeza ntabwo ingurube ari itungo ry'umwanda ntabwo ingurube ari ya zangurube bavuga ngo ni za teniya ngo zitera umwanda n'iki ahubwo ingurube kuri iki gihe ni itungo rifite amafaranga ni itungo wakorora rwose ukaba umukire nk'abandi bose Ni kiganiro rero ubuhinzi n'ubworozi mwarimo kurikiye kuri Radio Maria Rwanda aho twari turimo tuganira n'abahinzi bo mu rwenge wa Kanama ni muri diocese ya Nyundo bakaba bakora ubuhinzi bw'ibirayi mwiyumviye yuko ubuhinzi bwabo bwabazamuye aho batangiye batanga umugabane w'ibihumbi bitatu bakaba bageze ku mugabane w'ibihumbi cumi kandi bakaba bafite umugabane rusange ugera kuri miliyoni mirongo ine mwiyumviye umusaruro rero batanga imbogamizi bafite cyane cyane ku bijyanye n'imbuto n'ifumbire byazamutse ku biciro ndetse n'ibisubizo bashobora kubona nahanyu rero namwe bahinzi borozi kugira ngo namwe mukore ubuhinzi bwanyu kandi mushakisha n'ibisubizo by'ibibazo mufite iki kiganiro mwakigezwagaho nanjye Ernest Karinganire mugira amahoro y'Imana